Nonje kugusuhuza ngo hane ikaze wowe ukurikiye nkizame Bre TV muri kano kanya nizere ko ahuri na gahondo irimo ziri kugenda neza. Nkuko mumaze kumenyera rero ni muri ya gahondo yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu anka kubera umuranga mu gifite gahondo yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibi. Uyu munsi rero tukubereye mu karere ka Kicukiro murenge w'ono wa Kagarama no tuje gushyira ku isoko inzu muri kubona ni inzu nziza nkuko muri kubibona iri ku muhanda wa kaburimbo noneho na karitsiye ni nziza nkuko muri kuyibona ni inzu yubatswe neza ikaba ari inzu yubatse n'ibikoresho byiza kandi iyi nzu rero ifite ibyumba bine salo na salamanje cuisine stoke douche na toilette eshatu imbere mu nzu noneho yubakishije ibikoresho byiza biramba matafari ahiye nkuko muri kubikurikirana muri amashusho Ni karibu rero twereke ubwiza bwayo m'imbere mu nzu ndetse no hanze. Aha twinjiye ni kuri portaye y'inzu. Urabona ko ni inzu yitondewe mu kubakwa kandi yubakwa n'ibikoresho byiza biramba kuko mbere yo kubakwa yatekerejweho. Niyo mpamvu mu kuyubaka yitondewe kandi kindi yubakwa n'abahanga. Ikaba ari inzu rero wakwishimira guturamo wowe ufite gahunda yo kugura inzu mu mujyi wa Kigali nawe uri ufite gahunda yo kuba wakubaka inzu nta mpamvu yo kujya kugorwa ujya muri stress yo kubaka kandi ugize amahirwe yo kubona inzu yuzuye uraduhamagara kuri 0788 50 854 15 Kuri we rero ugeze kuri Nkizame Bre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe no kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ubyondeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho nawe wamaze kubikora ntiwiharire ni cyangwa niwihererane aya makuru kirageza kubisangiza abandi kugira ngo nabo bamenye aya makuru cyangwa se iyi nkuru nziza niba ushaka kugura cyangwa kugurisha inzu yawe isambu nimero iduhuza ni 0788 50 854 15 iyi nimero ibonekane kuri WhatsApp watwandikira cyangwa se ukaduhamagara ubundi gahunda yawe yose ikagenda neza kandi ku gihe urabona ko rwose ni inzu iteguye neza wowe urufite gahunda yo kugura inzu yingi ntigucike mwibutse ko iherere mu karere ka Kicukiro umurenge wo wa Kagarama muri karitsiye nziza cyane karitsiye ibereye umusirimu nkawe ni inzu nziza kabisa ni inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe ntabwo ari amazu yonyine tubagirira kuko tubagirira amasambu haba mu nkengero z'umujyi wa Kigali mu turere twunganira umujyi wa Kigali aho hose tuba duhari ku bwawe ni karibu rero twereke ubwiza bw'iyi nzu m'imbere aha tugeze ni muri salo ariko rwose ni salo nini kandi yisanzuye nk'uko uri kubikurikirana muri aya mashusho kuri wowe ufite gahunda cyangwa ufite umushinga werekeranye n'ubukerarugendo amahoteli tukugira amasambu agiye atandukanye ari ahantu heza haba mu turere twunganira umujyi wa Kigali ndetse no mu nkengero z'umujyi wa Kigali aho hose tuba duhari ku bwawe tukugira amasambu agiye ari ahantu heza kandi akora ku mazi nituvuga amazi ntiwumva igishanga n'amasambu agiye akora ku biyaga kandi akaba agiye ari amasambu meza manini n'ibiciro rero bikaba ari ibiciro byoroheye buri wese imbere rero hariya urahabona hagenewe gufatirwa amafunguro muri salamanje ni inzu iteguye neza kandi ikaba ari inzu yujuje ibisabwa byose kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo wowe n'umuryango wawe nawe rero washahaga inzu yajya ikwinjiriza amafaranga y'ubukode ku kwezi iyi nzu uyiguze nta munsi n'umwe yazabura mupangayi
kuko karitsiye irimo ni karitsiye nziza, ni karitsiye ikunzwe, ni karitsiye buri wese aho yifuza cyangwa abashaka guturamo. Iyi nzu rero iragurishwa miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda. Urumva rero uyiguze uyu munsi amafaranga y'ubukode ku kwezi wajyibona ni hagati y'ibihumbi 500 ndetse na 600. Aha tugeze rero nahageneye igikoni cy'imbere mu nzu, nubwo kitarajyamo ariko kuri ayo mafaranga nacyo kigomba kubakwa kikaba kirimo. Urumva rero ni inzu ikwije ibisabwa kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira kugura. Duhamagare kuri 0788 50 84 15, ubundi wibikeho iyi nyubako. Ni karibu rero twereke chambre principale, ikaba ari kimwe mu byumba bigize iyi nzu, kuko iyi nzu nakubwiye ko ifite ibyumba 4, salon na saramanje, cuisine, stoke, douche na toilette 3 imbere mu nzu. Imiryango ikinze iyi nzu urabona ko ni imiryango myiza ikoze mu rubaho rwitwa muvura. Kuri wewe usobanukiwe ibyerekeranye n'imbaho ngira ngo wamaze kubibona mu rubaho rwiza. Tayari rero twahageze muri chambre principale, ubona ni chambre nini yisanzuye, ushobora guteramo igitanda gifite metero 2x2 kikajyamo, kandi ugasigarana n'umwanya washyiramo amagari de robe ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa wakenera muri chambre principale. Urabona ko ni inzu ifite ibyumba 4 kabisa. Nawe ufite inzu ushaka kugurisha duhamagare, cyangwa se isambu, ikibanza, nawe nimeduhuza ni ya yindi dukunze kubabwira ndetse n'umunsi y'iyi video iriho urayibona. Ni karibu tukwereke rero douche na toilette by'i chambre principale. Ubona ko naho hari isanzuye kandi ni hanini, ubu ni ubwiherero. Aha ngaha naho ushobora kuba wakarabira. Hano rwose ni inzu iteguye neza kuri wowe washaka inzu yo guturamo, cyangwa se inzu yajya ikwinjiza amafaranga y'ubukode ku kwezi. Iyi ngiyi ndayigushimiye. Nkuko nabaze kukubwira haruguru, ni inzu idashobora kuzabura umupanga n'umunsi n'umwe, kuko ni inzu buri wese yakwishimira guturamo, kandi ikindi iri muri karitsiye nziza, ahantu heza kabisa kabisa. Nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video, ni karibu rero twereke icyumba cya kabiri kigize iyi nzu. Nkwibutse ko iyi nzu ifite ibyumba 4, salon na saramanje, douche na toilette 3 imbere mu nzu, twongeyeho na stoke. Noneho mu gikari hari anegisi igizwe n'igikoni cyo hanze, inzu y'umukozi, douche na toilette byo hanze. Ni inzu nziza, inzu nziza kuri wowe washahaga inzu yo kugura muri uyu mwaka, cyangwa se kuri wowe wari ufite gahunda yo kubaka inzu muri uyu mwaka. Nta mpamvu yo kugorwa ujya mu kubaka kandi ubonye inzu n'ubundi iri mu nzozi wari ufite. Inzu nziza rero nk'uko wakomeje kugenda ubikurikirana. Ni karibu rero twereke icyumba cya 3 kigize iyi nzu. Iki ni icyumba cya 3, ibyumba bigize iyi nzu byose ni ibyumba binini nk'uko uri kubikurikirana muri aya mashusho. Inzu nziza, ni inzu nziza nk'uko uri kuyibona, ni inzu iri ku rwego rwo hejuru. Kuri wowe rwose ufite gahunda yo kugura inzu, iyi ngiyi ntigucike. Miliyoni 80 zawe iyi nzu wayegukana ikabi yawe, ikabi yawe, nawe ugatura ahantu heza muri karitsiye nziza ibereye umusirimu nkawe. Noneho byongeye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kagarama, ahantu heza nk'uko nawe ubizi.
ni karibu rero twereke douche na toilette bya chambre ya gatatu urabona ko ni inzu iteguye neza nkuko nawe uri kubikurikirana muri ya mashusho ahantu heza heza ariko ni inzu ifite mu kimwe cyose wagenderaho kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira kugura nubutse ko iyi nzu iri mu karere ka Kicukiro murenge wone wa Kagarama muri karitsiye nziza karitsiye ibereye umusirimu nkawe ahantu heza kabisa iyi nzu iri ku muhanda wa kaburimbo noneho ni inzu yubatse mu buryo bwiza uburyo ukurikije igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali nuko uri kubibona ikaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe uraduhamagara kuri 0788 854 15 kuri we rero ugeze kuri Nkiza Mebre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora utambuke utakoze subscribe ukuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyize n'inzogera kandi kindi ntiwibagirwe kubisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo nabo bamenye ibyiza bya Nkiza Mebre TV ni karibu rero twereke icyumba cya kane kigize iyi nzu nkuko twakomeje kugira tubereka n'ibindi iki nicyo cyumba cya kane kigize iyi nzu ni icyumba cyisanzuye ni icyumba ushobora kugira icy'abashyitsi cyangwa se byaterwa nuko waba wabiteguye muri gahunda y'urugo rwawe ni ahantu heza rero nkuko uri gukomeza kugenda ubikurikirana iyi ni douche na toilette by'icyumba cya kane nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri aya mashusho ahantu heza kuri washaka ahantu cyangwa inzu yo kugura iyi ngiyi rwose ntigucike kuko ni inzu nziza ikomeye yubatswe n'ibikoresho byiza kandi biramba noneho na karitsiye irimo ni karitsiye yivugira ni karitsiye uzishimira wowe n'umuryango wawe duhamagare 0788 854 15 aha tugeze rero no ku ruhande rw'inyuma rya mu gikari turasanga igikoni cyo hanze turasanga inzu y'umukozi douche na toilette byo hanze ubona ko rwose ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu nawe wakwishimira guturamo n'umuryango wawe kuri wowe rero ugeze kuri Nkiza Mebre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ukuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyize n'inzogera kugira ngo ujye ubu wambere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho iki ni igikoni cyo hanze douche na toilette byo hanze nkuko nawe uri kubikurikirana muri aya mashusho noneho ahangaha ho ni kuri bariko yo ku nzu nini ku ruhande rw'inyuma mu gikari ni ahantu heza nkuko nawe uri kubikurikirana tukiri ku ruhande rw'inyuma mu gikari rero ahangaha naho washinga ibyuma byo kwanikaho imyenda mu gihe waba wakoze amasuku yo gufura ukabona aho kwanika imyenda n'ubundi nkuko uri kubibona ni inzu iteguye neza ni inzu yujuje ibisabwa kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo duhamagare kuri 0788 854 15 ubundi wibikeho iyi nzu hakiri kare komeza kubana natwe wirebera ibyiza Nkiza Mebre TV ikugezaho
umunsi ku wundi yusura channel iri kuri YouTube ariyo yitwa Nkizamibre TV ubundi ukurikirane ibishya buri munsi tukugezaho kuko twiyemeje kuguha service nziza kandi ku gihe. Icyo usabwa kuri utarakora subscribe notamba kutayikoze kandi wibuke kubisangiza inshuti zawe n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo bamenye ibikorerwa muri Nkizame Break Company Limited. Murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.